Baraguhemukira ndetse wahanze amaso bakabakoza isoni, wowe ntugemuka kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo Mana yanjye kuko urabikwiriye we. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo myiza wadukoreye. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo myiza wadukoreye we. Harariringira abantu bakabahemukira ndetse wabubahanze amaso bakabakoza isoni, wowe ntujya uremuka woya kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo Mana yanjye kuko urabikwiriye we. Turavuga gukomera wakijije abarwayi, haleluya. Amen. Haleluya. Ninjye wa mugore, haleluya. Ninjye wa mugore twazigira Gatarina, ndagarutse kuri iyi radiyo, haleluya. Ngarutse kongera kugira ngo tuganire babyeyi banjye banyarwandakazi, ndagarutse ngo twongere tuganire. Imana yongeye kungerera icyizere, yongera irambwira ngo ngere usubire kubwiriza ubutumwa. Hari irindi jambo Imana yambwiye, irambwira ngo ngere ugende umbwirire abanyarwanda iri jambo, haleluya. Rero nivuze ninjye wa mugore ko ari njye ugarutse, mwari kumwe ubushize, ariko ndagarutse kugira ngo twongere tuganire. Uyu munsi ni ukuganira rega, wagira ngo se ntitwabwirijwe, twarabwirijwe, ariko uyu munsi turimo kubwiriza ibyururutse umutima. Mwamenye mutagenda muhabura abantu b'Imana ngo byacitse, nta byacitse biri mu gihugu cyacu, haleluya. Mu gihugu cyacu ni amata n'ubuki, tugombye kwisanzura tukavuga, haleluya. None ndagarutse kubera yuko Imana yongeye kongerera icyizere, nanjye navuze ko yitwa rudatetereza kuba yisonga, haleluya. Yambereye ntwaramutima, nanjye nemera kuyibera umukobwa mwiza kugira ngo njye nyivugira. Ibi ndimo kuvuga ntabwo ndi kubwira iyi radiyo, ahubwo ndi kubwira abanyarwanda bose muri iki gihugu kugira ngo mubashe kumva ibyururutse umutima. Rero ndagarutse, ariko mu gutangira tugiye gutangirana indirimbo ya 183, reka tuyiririmbane. Tugiye iwacu mu ijoro, muze mwisigara gusingiza umucunguzi, muze mwisigara. Abagezeyo baragwiriye, baranezererwa umwana w'Imana, abandi bari mu nzira, muze mwisigara. Abagezeyo baragwiriye, baranezererwa umwana w'Imana, abandi bari mu nzira, muze mwisigara. Hazaba umucyo mu ijoro, muze mwisigara. Muve mu mwijima mube, muze mwisigara. Hari ikamba Yesu azatwambika, tuzanezererwa n'abakijijwe, ibyiza tubisangire, muze mwisigara. Abagezeyo baragwiriye,
baranezererwa umwana w'Imana, abandi bari mu nzira, muze mwisigara. Nushaka ko tujyanayo, ihane, ihane, mwiringira gukizo, ihane, ihane, kandi uwo mutwaro wikoreye, mwemerera ugutura uruhuke, ngo tuzabane mu ijoro, ihane, ihane, kandi uwo mutwaro wikoreye, mwemerera ugutura uruhuke, ngo tuzabane mu ijoro, ihane, ihane. Amen, amen, haleluya. Igitero cya nyuma rero nicyo cyatumye mva mu byanjye, nyiririmbye numva ni njyewe urimo kwihanura. Banyarwanda n'ababeshye rwose, iki gitero cyatumye mfata umwanzuro, ndavuga ngo igihe nabereye mu byaha ndagihaze, igihe nagaragurukiye muri iyi si, yewe naracuruje, ntacyo nacuruje, nacuruje amamera, nacuruje amamesa, nacuruje ubukori bushoboka bwose. Ariko aho umuntu ageraho yizinuka akajya no kwiheba, akajya kwitanga no ku mubiri we, muba mwumva bidakomeye. Ariko rata uyu munsi yigirira icyizere, ugaruke wongere ubashe gucuruza gusenga. Iyo ucuruje gusenga urunguka, iyo ucuruje gusenga igihugu cyose kiba kizima, ukabasha kuzamura igihugu ndetse n'abakiyoboye, ukabasha guheka abarwayi. Hari uburwayi burya rero Imana iba yarakubwiye ngo iguciye imanza mu biganza byawe, ikakubwira ngo uzasengera umurwayi abashe gukira. Imana rero igiye ivuze ntabwo ijya yivuguruza, hagarara ku ijambo yakubwiye. Kubwira iki gitero cya gatatu, bene data, cyaranejeje cyane kandi gituma mpindukira. Kiravuga ngo nushaka ko tujyanayo, ihane, ihane, wiringira ugukiza ubu, ihane, ihane, kandi ngo uwo mutwaro wikoreye, ngo mwemerera ugutura uruhuke. Haleluya, ngo ihane, ngo ihane, niko hepfo kivuga, ngo mwemerere. Nawe wamwemerera rata, ugatura uwo mutwaro ukwishe, wamwemerera ugatura ubwo bujura, wamwemerera ugatura ubusinzi, wamwemerera ugatura amaganya, wamwemerera ugatura ishyari ryakujengereje, wamwemerera ugatura amagambo yo kugambana, wamwemerera ugatura amagambo yo gusebanya, wamwemerera ukamubwira ati ndarushye, ukamubwira ngo mwami ndarushye noneho nduhura. Icyo bita kwihana, uba wihannye. Kwihana ntabwo ari ukwiriza umunsi. Mwibuke yuko iyo imbere y'Imana, iyo umunyabyaha umwe yihannye, abamarayika bavuza impundu mu ijuru. Nanjye hari abavugije impundu muri ibyo byose, naratambitsemo ibirenge. Hari kuyuhindukiye rata, iyo igihe kigeze ikora imirimo n'ibitangaza. Igitero cya kabiri rero, banyarwanda, bene data, bakunzi b'umusaraba, kikavuga ngo hazaba umucyo mu ijuru, muze mwisigara, muve mu mwijima mubi, muze mwisigara. Haleluya, mwemerere uve muri uwo mwijima mubi rwose, mwemerere uve muri uwo mwijima wakuboshye, uve muri umva. Haleluya, yewe Yesu we, byari bikomeye, byari bikomeye. Nyamara ngarutse hepfo gatoya nyikomeje, ngo hari ikamba Yesu azatwambika, tuzanezererwa n'abakijijwe, ibyiza tubisangire, muze mwisigara. Haleluya, amen. Ngo tuzanezererwa n'abakijijwe, ngo nimuze ngo ibyiza tubisangire rata. Nawe se waza tugasangira kuri ibi bintu byiza by'Imana? Nawe wahindukira umucyo ukakurasira. Iki gitero nyamuneka, muve mu mwijima mubi, muze mwisigara. Haleluya, ayiwe, hari abantu barushye, baruhiye mu bapfumu, hari abaruhiye mu biti, ayiwe nimugaruke. Hari abaruhiye mu nzara sida,
inzaratsi zitanga amahoro, ariko amahoro atangwa na Yesu wenyine watubambiwe ku musaraba agapfa agahambwa akazuka. Nimugaruke rero muhindukire ngo tugiye iwacu mu ijuru. Ni ku gitero cya mbere kivuga muze mwisigara gusingiza umucunguzi. Nawe waza se nusigare tukajya gusingiza umucunguzi rata? Nyamara uyu munsi biremera yuko tuvugira kuri iyi radiyo, ariko hari igihe bitazemera. Nyamara heza hakaba mu gihugu cyo mu ijuru. Ariko bibaye byiza kuko Imana ikirambuye amaboko, iki turamburiye amaboko ivuga ngo nuriya ejo yaza, nuriya mukobwa yaza, nuriya musinzi uri hariya yaza. Rata nayo waza, ngwino wisigara. Niko hepfo havuga ngo mwisigara muve mu mwijima mubi. Amen, haleluya, amen, haleluya, amina. Nukuri haleluya, amina, amina. Muze mwisigara muve mu mwijima mubi. Nuko icyo gitero kivuga tugiye iwacu mu ijuru. Muze mwisigara gusingiza umucunguzi. Muze mwisigara rwose, Imana iracyaduhamagara ngo abagezeyo baragwiriye rata, kandi ngo abandi bari mu nzira. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngo abandi bari mu nzira, muze mwisigara. Amen, haleluya. Njye rero iyo mfashijwe mba numva nataha, ndumva nafashijwe. Nubwo ari njye urimo kugabura, ariko nafashijwe. Ngo ijambo rigomba gufasha wiribwira kandi nanjye rikamfasha. Ndakubwira nanjye nibwira. Amen, haleluya. Iri ni ijambo ry'Imana. Indirimbo uyu muririmbyi yaririmbye ari mu mwuka, ariko ijambo ry'Imana ntabwo rijya rivangirwa. Njye nahanura nkavangirwa, ariko ijambo ry'Imana ntabwo rijya rivangirwa. Haleluya. Umuhanga wo kurya ngo ararakarabye. Yemwe wa mbere uzi kurya ubu yakarabye, yatamiye rwose. Hari umwana uzi gutamira rwose adashidikanya, atayitaye ngo abandi bari n'inyuma ndetse bagasanga ibyo yabikaciye. Cyokora nanjye mwifurije gukacira, nanjye narakaciye. Haleluya, nanjye narakaciye. Gukacira kwanjye nanjye Imana irankacira, irambwira ati rero mwana wanjye nzagutuma ku Banyarwanda, ntuzafata mikoro. Iyi mikoro mfashe nari narabibwiwe rwose. Rangije irambwira ngo zabwira Abanyarwanda ibyururutse umutima. Haleluya, uzababwire rwose ibyururutse umutima, ndetse uzababwire ko intambara zaho zirangiye. Haleluya, amina, haleluya. Nawe rata wimwemereye ibyawe byarangira, nta cyaha kitababarirwa. Ngo nibitukura tukutukira byeza bigasa nka sherege. Haleluya, iyo umwemereye ukihana ukajya ku musaraba. Haleluya, haleluya, amina. Hari umwami wacu rero ujya uturangaza imbere, akaduhagararaho mu ntambara bikomeye, urugamba hirya no hino ruremye. Ariko Imana ikavuga ati mfite ingabo nyinshi natanga zigapfa ku bwawe ukarokoka. Amen. Hari ingabo nyinshi zapfuye ku bwanjye ndarokoka. Uyu munsi wa none ntabwo mba mvugira kuri iyi radiyo. Uyu munsi wa none simba mfashe iyi mikoro, ariko hari impamvu mfashe iyi mikoro, nuko yari yarabitubwiye. Harega hari icyo yatubwiye. Haleluya, hari icyo yakubwiye mubyeyi kitari cyasohora. Hari icyo yakubwiye mugabo kitari cyasohora. Hari icyo yakubwiye gihagarareho, ndetse no kubikora izabikora. Jambo ryarambwiye ngo irindi jambo karinda n'uwo yaribwiye. Haleluya, kugira ngo rizasohore. Amen, amina, haleluya. Kugira ngo rizasohore, hari icyo yakubwiye nawe. Nanjye hari icyo yambwiye umunsi nubwo ubukwe bwasohoye. Hari ibindi yambwiye bitari byasohora bikiri mu nzira, ariko yarambwiye ati nabyo biri mu nzira. Icya kabiri yambwiye ni ufata iyi mikoro nkajya kuri radiyo. Icyo ni ikindi gisohoye.
kandi ndacyakomeje no kuvuga. Igihe kimwe muzumva nuriye indege nagiye no kuvuga muri Zambiya yemwe. Haleluya, haleluya. Hayiwe yatugiriye icyizere. Haleluya. Imana iturebera, aho Imana iturebera, aho tutareba we. Imana iturebera, aho Imana iturebera, aho tutareba we. Amen, amen, haleluya. Rata araye kurebera, njye ntabasha kureba. Ngende umwana w'umuntu, amaso yanjye yareba hafi, ariko Imana ireba kure. Haraye kurebera ejo bizaguteza imbere. Haraye kurebera yakwigiza imbere. Haleluya, ikakwigiza imbere mu mbaraga z'umwuka. Rata yamara kukwigiza imbere mu mbaraga z'umwuka, yamara kugira ngo igufate ukuboko, yarangiza ikagukoresha iby'ubutwari. Haleluya, ikagukoresha iby'ubutwari kugira ngo ibigukoresheje by'ubutwari kugira ngo bizabashe gusohora. Haleluya. Rata rero twari kuri iyi ndirimbo y'uyu muririmbyi, ariko muri aka kanya tugiye ku ijambo riri muri Zaburi ibice 35. Iryo jambo naryo ribakomeze, ribabere inkomezi. Ubwo nababwiye ko ngarutse kuri iyi radiyo kugira ngo twongere tuganire, kubera yuko Imana yatugiriye icyizere. Banyarwanda bene data, nababwiye ko yatugiriye icyizere, nawe ejo yakikugirira, ndetse nawe ukayigirira ikindi. Cya mbere gikuru nabonye cy'ifatizo ni ukwizera, ko nta kidashoboka. Hari aho yagukura, hari n'aho yagushyitsa. Ariko niyo mpamvu tugarutse kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ryo muri Zaburi. Tugiye ku ijambo rya Zaburi ibice 35 umurongo wa mbere. Haravuga ngo burana n'abamburanya, rwana n'abandwanya, enda ingabo nini uhagurukire kuntabara, kandi ushingure icumu wimire. Haleluya, wimire abangenza, ubwire umutima wanjye uti ni njye gakiza kawe. Haleluya. Rata humura, rata Imana niguhe rwose. Ayiwe nikurwanirire, iguhe ingabo nini, ihagurukire kugutabara. Haleluya. Ayiwe iguhaye ingabo nini, ubasha gutsinda ibiri imbere yawe. Ubushize narabwiye ngo tabaza iragutabara, ikwereka ibikomeye. Ariko hano irakubwiye ngo enda ingabo nini uhagurukire kuntabara, kandi ushingure icumu mu ntagara. Wimire. Nawe kwimirira ibikugenza, nanjye nyimirira ibingenza. Hari ibyikugenza ntazi, ariko rata ngo ishinguye icumu mu ntagara kugira ngo yimire ibikugenza. Haleluya, haleluya. Yimire ibikugenza. Nanjye yarabyimiriye, itaza gushingura icumu mu ntagara ngo yimire ibingenza. Ntabwo mbari kuvugira kuri radiyo. Amina, haleluya. Ni ukuri. Cya kabiri rero hepfo tugakomeza kuri 4, ngo abashaka ubugingo bwanjye bamware. Igisuzuguriro, abajya inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma, baterwe ipfunwe, babe nk'umurama utumuka, n'umurama utumurwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hano haratubwiye ngo abashaka ubugingo bwanjye bamware. Abashaka ubugingo bwawe rata nawe bamware, bagire igisuzuguriro, abajya inama yo kukugirira nabi basubizwe inyuma. Ayiwe abadayimoni babahagurukiye kugira ngo baturwanye, abanzi bahagurukiye kugira ngo baturwanye, ariko Imana irakubwiye ngo basubizwe inyuma. Humura, basubijwe inyuma, kubera ko hari icyo yakuvuzeho rata. Hagakomeza hakatubwira ngo babe nk'umurama utumurwa,
n'umuyaga, kandi marayika w'Uwiteka abirukane. Haleluya! yiwe marayika w'Uwiteka abirukane. Haleluya, haleluya, haleluya! marayika w'Uwiteka abirukane. ni ukuri babe nk'umuramutumurwa rwose. Haleluya! tugeze kuri 6 kuri aya magambo. turakomeje rwose, turacyari mu buhanuzi, turimo guhanura kuri iyi radiyo kugira ngo abanyarwanda bumve, bene data bumve, abakirisitu bumve inkomezi. aya magambo akubera inkomezi rwose rata. wongere ukanguke, riko wongere ukanguke. ijambo ryarambwiye ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, ngo maze ibwira umuntu uti kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. jijuka rwose, iyo wubashye Imana warangiza ukava mu byaha, ubwo wajijutse rwose. nubwo tutije amashuri menshi, ariko kubaha Imana bijya bituma ugira ubwenge, igitanga ubwenge, ikakugarurira icyizere, kongera ukayikorera, kandi nayo ikagukomeza mu maboko yayo. Amina, haleluya, haleluya, amina, amina, haleluya. turakomeje rwose, turakomeje. ni ukuri hari amagambo meza cyane twari tugikomeje, ngo kandi marayika w'Uwiteka abagenze. Haleluya, haleluya! marayika w'Uwiteka abagenze. iyo amajije kubirukana aranabagenza, akareba uko bagiye, nta n'ubusigisigi, nta busigisigi dushaka. Uwiteka kuko atubwiye ko yabirukanye. Haleluya! tugeze kuri 7. ayiwe, turimo kuri aya magambo. muryoherwe kandi mubashe gufashwa n'iri jambo rwose. ubu ni ubuhanuzi butavangiwe, bene data. ubu ni ubuhanuzi bavandimwe banjye. ubu ni ubuhanuzi butajya bupiratwa. reka dukomeze kuri 7 rwose, kuko bantegeye ikigoyi ku bushyo badafite impamvu, kandi badafite impamvu bateze ubugingo bwanjye ubushya. Haleluya! rata se, ubu bagutegeye iki? wabatutse se? wabatonganyije se? ni igiki wabakoreye ku buryo bagiye kugutega iki kigoyi? Haleluya, haleluya, haleluya! kurimbuka kubatungure, ikigoyi bateze abe ari we gifata ubwe. Haleluya, haleluya! ikigoyi baguteze abari bagifata, nabo kibatungure rwose ku bwawe, kubera yuko yaguhagazeho rwose, umuvandimwe wanjye. muhumure. hari abantu bajya batambuka bakabona ibicaca, bakabona nk'amabuye, nta bana bakinishije mu nzira ngo bine bitegane. oya, mu izina rya Yesu ujye utambuka wizeye. Imana iratubwiye ngo nibo bazabigwamo, ngo ababiteze baguhoye iki? niyo babitega, njye Imana yigeze kumbwira ngo naho narya ibinyica n'ibizanyica, iyo yakuvuzeho no kukurindira kurinda, naho wabirya ntago byakwica, ibyagusezeranyije bitari byasohora rwose. Haleluya, haleluya! muhumure bene data. turi kuri uyu radiyo, turi kuri uyu musozi wa Kigali, turimo kuvuga ibyururutse umutima, kugira ngo abantu b'Imana babashe gukomera rwose. tugeze ku murongo wa 9, haravuga ngo nibwo umutima wanjye uzishimira Uwiteka, azishimira agakiza ke. Haleluya! nibwo umutima wanjye uzishimira Uwiteka, ukishimira agakiza ke, kubera yuko rwose wamugiriye icyizere. yarangiza akakubwira ati nibwo umutima wawe uzishimira agakiza. Haleluya! nyurwa rwose. by'uyu mugabo ni ukunyurwa, ugakomera, ukabasha kugenda mu murongo neza, ukabasha kuba maso, ukabasha gukomera rwose.
amen. Haleluya, amena, haleluya. Ndumva tugeze ku murongo wa 10. Amagufwa yanjye yose azavuga ati Uwiteka ninde uhwanye nawe. Haleluya, amena, haleluya. Hibaze kugira ngo amagufwa azagere havuga ati ngo ninde uhwanye nawe. Mwibwira se ko ijambo riravuga ngo nimwanga kumvugira ngo n'ibiti bizavuga ndetse n'amabuye bivuge, havuge. Mwibaze kugira ngo n'amagufa azavuge ngo ningega ngo yishimiye Uwiteka. Murumva se bitazaba bikomeye? Bizaba bikomeye. Ariko uyu munsi amabuye muri radiyo aravuga, tukumva radiyo Mucyo, tukumva ku nkoramutima, tukumva ku maradiyo atandukanye, ndetse n'iyi tukabasha kuyumva indi kuvugiraho uyu munsi. Haleluya, haleluya. Bene data rero mubashe gukomera ku munsi mubi. Iyi ni iminsi tugezemo, ni iminsi mibi, ariko ntitubashe kuyikomeramo. Uwiteka ajya amanura ingabo nyinshi zikadukingira, zamara kudukingira ingabo zo mu ijuru. Hari ingabo yitwa marayika Mikayire, araza akagukingira bagakubita atababarira. Muhumure rero, reka mbabwire, utari wanirwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi. Nyamara ntabwo ijuru riri hafi. Cyangwa utari wakubitirwa mu kiliziya agira ngo Bikira Mariya agira impuhwe. Nta mpuhwe agira. Amen. Yaba azigira rwose, reka mbabwire, nta mpuhwe agira. Yaba azigira nawe ntabwo yakabwiye ngo mukubite mutababarira, ariko yaravuze ngo mukubite mutababarira. Haleluya, haleluya. Utari wanirwa agaramye yaragira ngo ijuru riri hafi, cyangwa atari wanirwa mu kiliziya, utari wanigirwa mu kiliziya agira ngo Bikira Mariya agire impuhwe, ariko ntazo agira. Kandi reka mbabwire, uyu munsi tuvugana, ibi ndi kubabwira, ibi ngibi nibyo nanyuzemo, ibi ngibi nabinyuzemo, ariko irangije Imana iravuga ati kubwo nakumenye ukiri mu rusoro ndetse utari wanabarwo, uyu munsi nanjye nkubereye maso kugira ngo muri izi tariki uzabashe kumvugira, ubwire abanyarwanda, ubabwire ibyururutse umutima, ubabwire inkuru nziza, ubabwire aho wavuye, ubabwire ko igikora. Yambwiye ngo mbabwire ko ikiri ku ngoma kandi iri mu kazi, irimo gukora. Ntabwo yigeze isinziye rwose. Abisiraheli twaragarika, ariko ngo Imana irebera Abisiraheli ngo ihore iri maso, ntabwo igihunikira n'igisinzira. Niyo mpamvu rero natwe ijambo ritubwira ngo tube maso. Turakomeje, ndimo gusoza kubwira ijambo ngo kuko ikiza umunyamubabaro kuko ikiza umunyamubabaro umurusha amaboko, akiza umunyamubabaro n'umukene, abanyanga. Haleluya. Kasubire muri iri jambo nanjye numve ko nanjye rinyuze. Reka nongere ndisubiremo, mwihangane banyarwanda gatoya ndisubiremo. Kuko ikiza umunyamubabaro umurusha amaboko. Haleluya. Ikiza umunyamubabaro. Haleluya, haleluya. Kuko umunyamubabaro Imana imurusha umunyamubabaro amaboko, imurusha amaboko ariko ikamukiza. Agakiza umunyamubabaro, ikiza umunyamubabaro n'umukene, n'umukene. Amina, haleluya. Ikiza umubabaro n'umukene, kamukiza akabasha kunamuka. Kandi abantu bazi ko ubukene ari ukubura umwambaro, bazi ko gukiza Imana iyo ikubwiye ngo uje kugukiza ngo ubukene n'umubabaro ntabwo ari umwambaro yakubwiye. Abanyarwanda bene data, ntabwo yakubwiye ko iyo igukijije ikaguha ubugingo,
ikagukura mu byaha, ikagukura mu gahinda, no kukwambika ikakugaburira. Uyu munsi ndambaye, najyaga ngira umwenda umwe rwose nkawufura nijoro, akatenge kajyaga kitwa runyereri, ndumva mukazi ni aka kera, ariko uyu munsi turambaye za marewa, uyu munsi twambaye za Dubai, ibitenge byiza bisobanutse. Uyu munsi rata Imana yaradusobanuye, natwe turambaye, natwe turarya rwose. Ndetse uyu munsi nanjye ntago mwene data yazo ngo ataha ubusa atanyweye ku cyayi, kubera ko yatwibutse. Rero muhumure, yivuze ngo ikijije umubabaro n'umukene, ntabwo bije kugukiza imyambaro, ahubwo ibigukijije kuko warushye cyane ukaruhira mu byaha. Ijambo ryatubwiye ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Niwubaha Uwiteka iraguha ubwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Haleluya, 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 amen. Numva mfashijwe kubw'iryo jambo, numva mfashijwe kubw'iryo jambo. Imana ijya yumva, ntabwo ijya yitiranya abantu. Izi ko nitwa Gatarina, nawe uzi uko witwa Yohana, ndetse nawe uzi uko witwa Laurence. Ntabwo ijya yitiranya rero. Abana bacu bose irabazi, irabasobanukiye, ibaza amazina, kandi ariho wabise. Ariko kubwo wabise nayo ariyo iguhagazemo, irabazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ndayishimiye, yakabyara abakobwa n'abahungu, ijya ivuga bikaba, itegeka bigakomera. Ni Imana itajya ibura uko ibigenza. Imana ibyayo byarandenze. Haleluya, haleluya. Najyaga nsengana n'umugabo witwa ngo byarandenze, ariko nanjye numva byarandenze iby'uyu mugabo pe. Numva bikomeye, iby'uyu mugabo biraryoshye. Uyu munsi naba nariye nanyweye byarorera, ariko nkarya ku by'uyu mugabo numva nanezerwa, nkanyurwa nabyo. Ibyo birampagije, no kumva nubashye Imana birampagije, no kumva reka mbabwire bene data, kuzura umwuka biraryoha, guhanura biraryoha, kuvuga ijambo ry'Imana bikarusha. Ijambo ryarambwiye ngo ni umutsima utera imbaraga. Abemeye bakarya kuri iri jambo bakanywa bakira bwacya. Nanjye rata bwacya yari yaranyishe, wasanga nawe bwacya yarakwishe, ariko uyu munsi wakwemerera Imana ukarya kuri iri jambo ukanywa, warangiza ikakuremera ikibemeza rata. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikakuremera ikibemeza kuri uyu munsi, uyu mwaka rata turimo gutambuka, ikakuremera ikibemeza, kubera yuko itajya yisubira. Nababwiye ko itajya yitiranya amazina. Hari icyo yatubwiye, kandi no kugikora izagikora nimuyizera, kandi nuyizera irakora ibirenze ibyo uyisaba. Niko ijambo ryambwiye ngo yizere. Rero hari korasi ijya imfasha ngiye gusorezaho, namwe ibafashe kugira ngo tuzasubire ubutaha. Reka iyo korasi nayo yaramfashije. Nyamuneka uraba utiringiye umuntu, ejo atazaguhemukira cyangwa akagukoza isoni. Reka iyo korasi tuyiririmbane. Harabiringira abantu bakabahemukira, ndetse wabahanze amaso bakabakoza isoni. Wowe ntugemuka kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo Mana yanjye, kuko urabikwiriye we. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo myiza wadukoreye. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo myiza wadukoreye we. Harabiringira abantu bakabahemukira,
ndetse waba ubahanze amaso bakabakoza isoni. Wowe nujya uremuka woya kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo Mana yanjye kuko urabikwiriye we. Turavuga gukomera wakijije abarwayi, haleluya. Turavuga gukomera kuko twarakubonye, amen, haleluya, amen. Ni ukuri ndumva mfashijwe, namwe se murafashijwe? Ni ukuri mufashwe, mufashwe, haleluya. Uwafashijwe hajya hamagara kuri iyi nomero ngiye gutanga, haleluya, haleluya. Uwafashijwe twasengana, haba ufite uburwayi nabwo twasenga, abacitse intege twasenga, abasubiye inyuma nabo bahagarara mu mwanya umwe bakabasha gukomera, haleluya. Yewe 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 Yesu uranejeje, kandi yewe Yesu nanjye ndagushimiye. Reka nange izi nomero kuko numva mfashijwe rwose. Uwafashijwe nzumva rero ahamagaye kugira ngo dukorane umurimo. Ni karibu, ni karibu, ndisanzuyeho rwose. Nababwiye ko ijambo ryatubwiye ngo nimugende mubwire ubwoko bwanjye ibyururutse umutima. Nimuhumure rero, kandi Uwiteka ari ku ngoma, kandi agiye ku ngoma nta matora yigeze abaho, na n'uyu munsi aracyari ku ngoma. Bene data mukomere, mukomere, mukomeze. Ayiwe, ijambo ryarambwiye ngo mukomeze amaboko atenebutse. Ayiwe, birakomeza hepfo ngo mukomeze amavi atisukuma. Mukomeze bene data. Hari abantu bafite amaboko atenebutse, hari abantu bafite amavi asukuma, ariko uyu munsi twabakomeza bakabasha gukomera mu rugendo barimo. Uyu munsi ntabwo abantu dukomeye kimwe, uyu munsi watenebuka, ariko naza nkagukomeza amaboko ukongera ugakomeza urugendo, kongera ukarya ku mutsima ugakomera, tugakomeza urugendo rata. Ngo hari ijoro Yakobo yaraye, ariko kubera ko yariraye ngo arangije ngo abona Imana, ngo yari yiseguye ibuye, ngo akajya abona abamarayika bamanuka bazamuka, ngo arangije ashidukira hejuru, ngo aravuga ati ayiwe, ati mbese ahantu naryamye hari Imana, haleluya, haleluya. Ayiwe, ngo hari ijoro Yakobo yaraye atabona Imana, nawe warirara ukabona Imana, haleluya, haleluya. Hari ijoro Yakobo yaraye habona Imana, hari ijoro Yakobo yaraye habona Imana we, amen, amen, haleluya. Nomero yanjye ni 0789501027. Reka nyisubiremo, ni 0789501027. Nomero yanjye ni iyo ngiyo. Tuzasubira. Shalomo, shalomo.